tubahaye ikaze muri iki kiganiro cy'ikigo cy'imisoro n'amahoro. Tugiye kwibanda ku mateka ya Minisitiri amaze iminsi mike asohotse mu igazeti ya leta yo ku itariki 17 z'ukwezi kwa 4 2025. Ayo mateka ni irigena serivisi z'imari n'iz'ubwishingizi zisoneye umusoro ku nyongeragaciro, iryerekeye ishimwe rishingiye ku musoro ku nyongeragaciro, ndetse n'iteka rigena umubare w'amafaranga yo kwandikisha ibinyabiziga byinjira n'ibisanzwe mu gihugu. Aya mateka uko ari atatu ntabwo twayavuga uyu munsi yose. Tugiye kwibanda ku iteka rya Minisitiri rigena umubare w'amafaranga yo kwandikisha ibinyabiziga byinjizwa n'ibisanzwe mu Rwanda, aho tuza kwibanda ku bipimo bishya mu kwishyura amafaranga yo kwandikisha ibinyabiziga byinjira n'ibisanzwe mu Rwanda. Turanamenya kandi niba amafaranga yo kwandikisha ibi binyabiziga azajya yishyurwa rimwe mu mwaka cyangwa se akishyurwa mu gihe runaka. Byari bimaze imyaka myinshi ibi bipimo cyangwa se aya mafaranga ari make cyane, hashize imyaka myinshi. Iteka ryabanje ryashyiragaho ibipimo bya mbere ryaje muri 2009. Mwakumva ko rwose hashize imyaka myinshi ibyo bipimo bitazamuka. Ikindi cy'impinduka ikomeye wenda abantu bakwiriye kumenya ni uko kuri moto, izi moto zisanzwe abantu bagendaho zo ntago zazamuriwe ayo mafaranga yo kwandikisha ikinyabiziga, zo zagumye ku giciro cyari gihari. Ikindi cya gatatu gishyashya kirimo nuko hari ibinyabiziga byihariye. Amafaranga byishyuraga ngira ngo yari mu byiciro nabyo bisa n'ibitandukanye, ariko byakomatanyirijwe hamwe hashyirwaho amafaranga nayo azamutse biringaniye. Ariko aho ngaho muri ibyo byiciro byihariye hakajyamo ibimashini bikora imihanda, ibinyabiziga byihariye bitari izi modoka zisanzwe tuzi zigendwamo. Ariko nk'uko mwarimu bikomejeho namwe mu kibazo, nuko nanone ikindi kintu gishyashya kirimo nuko hongewemo ibinyabiziga bikoresha ingufu z'amashanyarazi. Mbere rero muri iriya teka ryavanyweho ntabwo byari birimo, kubera ko nk'uko mubizi iterambere uko rigenda riza n'ibintu bigenda bihinduka. Icyo nacyo cyari ikintu cy'ingenzi cyo kongerwamo kugira ngo nazo niziba zandikwa nazo zibashe gutanga abazitunze babashe gutanga umusanzu wabo mu gihe cyo kuzandikisha. Nibyo bintu by'ingenzi mu by'ukuri iri teka ryaje rizana. Wenda n'abafite ibinyabiziga bashaka kugira plaque zihariye nabo amafaranga yarazamutse ava nko kuri 2 miliyoni ngira ngo ajya kuri 5 miliyoni. Ibyo nabyo ni ukugira ngo tubashe kwihaza, ariko n'umuntu washatse nyine gutunga iyo plaque ifite umwihariko nawe agire umusanzu watanga gusa, kubera ko n'ubundi atari ikintu cy'itegeko, ahubwo ari ubushake bwa buri wese ubishaka kubikora gutyo. Kwandikisha ibinyabiziga byinjira n'ibiri mu gihugu bivugwa muri iri teka ntibivuga ko abakora mitasiyo mu buryo busanzwe nabo bazajya bishyura aya mafaranga, ahubwo ni ibinyabiziga byinjiye mu gihugu bidasoze, bitaranyuze muri gasutamo ngo byandikwe bihabwe ibirango byo mu gihugu. Aya mafaranga yo kwandikisha ikinyabiziga akaba atangwa rimwe gusa. Aya mafaranga yo kwandikisha ikinyabiziga nk'uko n'inyito ibiteganya atangwa gusa igihe ikinyabiziga kiriho cyandikwa. Iyo cyandikwa rero ni cya gihe gihabwa na plaque cyangwa inimero ikiranga. Ayo mafaranga rero atangwa rimwe gusa, kuko ikinyabiziga n'ubundi cyandikwa rimwe iyo cyinjira mu gihugu, cyangwa se iyo gisanzwe mu gihugu ariko cyari gifite kitarigeze cyinjizwa mu gihugu mu buryo buteganywa n'amategeko. Aha ngaha ndashaka kuvuga hari nk'ibinyabiziga biza bikambikwa icyo twita IT, immatriculation temporaire, ukuvuga ngo kigahabwa plaque idahoraho cyangwa se igaragaza ko kitigeze gisora igihe cyinjiraga, ndavuga imisoro ya gasutamo. Icyo gihe rero icyo kinyabiziga iyo kigiye noneho kwambikwa plaque isanzwe nk'izi zose twese tuba dufite ku binyabiziga, icyo gihe nibwo cyandikwa nacyo mu binyabiziga bibarizwa imbere mu gihugu, kubera ko iyo gifite IT ni nk'ari ikinyabiziga mu by'ukuri kiba kitarinjira mu gihugu nubwo kiba kihakorera. Umwanya wari wose gishobora kuba cyasubizwa aho cyaturutse. Icyo gihe rero iyo kigiye kwandikwa nacyo ngo gihabwe plaque isanzwe, nacyo cyongera gitanga ya mafaranga ko baba barayatanze, kikandikwa kigahabwa plaque isanzwe y'u Rwanda. Ntabwo ikinyabiziga
cyari gisanzwe mu Rwanda gifite plaque isanzwe, nimero ikiranga isanzwe, ntabwo bizongera kwandikwa bundi bwa kabiri. Ahubwo iyo bavuga ibinyabiziga bisanzwe mu gihugu, ibyinjira byo birumvikana, kiba ari ikinyabiziga cyinjiye ari gishyashya kigomba guhabwa nimero ikiranga yo mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko ku kinyabiziga gisanzwe iteka rivuga ni cya kinyabiziga cyinjiye mu gihugu kidasoze, kigakoreshwa ku mpamvu runaka, kigahabwa nimero ikiranga igaragaza ko kihari kubw'igihe runaka, gihari kubw'igihe runaka, igihe kigufi, nikirangiza imirimo yacyo kizongera gitange ya plaque y'umwihariko cyahawe, cyongere gisubire iyo cyavuye. Hari igihe rero bigera nk'imishinga myinshi yambara izo plaque zitwa za IT, hari igihe kigera ka kazi cyari gishinzwe gukorera hano kakarangira, bagasanga batari bunagisubize aho cyaturutse, bagahitamo noneho kukikorera imihango yo kukinjiza mu gihugu, noneho nubwo kiba gihari ariko kisubira kuri nivo ya gasutamo, kigakorerwa ya mihango yose yinjiza ikinyabiziga mu gihugu, noneho cyamara kwishyura ya misoro yose kikanandikwa. Ubwo nibwo kiba cyanditswe nk'ikinyabiziga kiri mu Rwanda, kibarurirwa mu binyabiziga bifite ibirango cyangwa se nimero zikiranga arizo plaque zo mu Rwanda, kimwe n'ibindi binyabiziga biriho za GR, za GP. Hari amaplaque nk'ayo ngayo aba yihariye, aho mu by'ukuri ikinyabiziga kiba kitarigeze kicishwa muri iyo mihango ya gasutamo kugira ngo gihabwe nimero zikiranga zo mu Rwanda. Nibyo binyabiziga rero iyo bigiye kwandikwa noneho bihabwa za plaque zisanzwe, bihita bisabwa gutanga ayo mafaranga kugira ngo byandikwe muri ubwo buryo. Hari kandi ibindi byiciro by'ibinyabiziga byihariye bizajya byandikwa bitanze miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Ikigo cy'imisoro n'amahoro kikavuga ko cyamaze gushyira muri systeme izi mpinduka, hashyirwamo ibipimo bishya bishingirwaho mu kwandika ibi binyabiziga. Murakoze, nibyo nari navuzeho, ni ibinyabiziga byihariye bitandukanye mu by'ukuri n'amoko y'ibinyabiziga atandukanye, ariko kuko iteka ridashobora kumenya ngo ibyo binyabiziga byose rizabimenye, keretse tukomeze kujya turihindura buri gihe uko haje ibinyabiziga bifite imiterere yihariye. Ibyo birimo za kizimyamoto, birimo amamashini akora imihanda, birimo amamashini aterura, birimo amamashini yikorera. Harimo ibyo binyabiziga mu by'ukuri byihariye bitarangwa gusa n'uburemere bwa moteri, ahubwo bifite n'ibindi bibiranga byihariye, bityo bikaba byo mu kubyandika bifite ayo mafaranga yagenwe yo kugira ngo byandikishwe. Icyo cyiciro rero kirimo izo modoka cyangwa ibyo binyabiziga ni icyo ngicyo cyagenwe, kigahabwa n'ayo mafaranga kizacibwa kugira ngo cyandikishwe. Abandikisha ibinyabiziga ngira ngo systeme twahise tushyiramo ibipimo by'uyu musoro byahise bijyamo ku munsi ukurikiyeho nyuma y'uko iteka risohotse. Hanyuma kuri gasutamo naho uwinjije ikinyabiziga wese bahita bamusaba kwishyura uwo musoro, kubera ko nk'uko nari mbivuze iteka rihita ritangira gukurikizwa. Nanone n'ab'imbere mu gihugu nibajya kuhererekanya ibyo binyabiziga bazahita basabwa kwishyura bakurikije bino bipimo bishyashya. Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni uko abantu bose basobanukirwa, bagasomera iteka, bakamenya ko rigomba guhita ritangira gukurikizwa, kugira ngo nibwo butuma umuntu yabaha. Kuri moto nabibabwiye, ntabwo ibipimo byahindutse, ku buryo bo mu by'ukuri nta kintu kindi basabwa, amafaranga ni yayandi bari basanzwe batanga. Mwabikurikiye ko hari impinduka zabaye mu kwandikisha ibinyabiziga byinjira n'ibisanzwe mu gihugu, ariko ku bisanzwe mu gihugu ho bikaba ari bimwe bitanditswe mu gihe cyo kwinjira. Mu kiganiro gitaha tuzibanda kuri serivisi z'imari n'iz'ubwishingizi zisonewe umusoro ku nyongeragaciro ndetse n'iryerekeye ishimwe rishingiye ku musoro ku nyongeragaciro. Murashishikarizwa rero kujya ku rubuga rw'ikigo cy'imisoro n'amahoro ari rwo wa@rra.gov.rw mugasoma birambuye ibikubiye muri ayo mateka. Abakeneye ibindi bisobanuro mwaduhamagara kuri telefoni itishyurwa ariyo 3004 cyangwa mukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga z'ikigo cy'imisoro n'amahoro.